kuva igice cya munani. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni uti, rambura ukuboko kwawe kurimo ya nkoni yawe hejuru y'inzuzi n'imigende y'amazi n'ibidendezi, uzamure ibikeri bijye mu gihugu cya Egiputa. Aroni arambura ukuboko kwe hejuru y'amazi ya Egiputa, ibikeri birazamuka bizimagiza igihugu cya Egiputa. Babakonikoni babigenza batyo babikoresheje uburozi bwabo, bazamura ibikeri bijya mu gihugu cya Egiputa. Farawo ahamagaza Mose na Aroni arababwira ati, nimunsabire Uwiteka nkize ibi bikeri, abikure no mu bantu banjye, nanjye ndareka ubwoko bwe ugende butambire Uwiteka ibitambo. Mose abwira Farawo ati, unyirarire hutya, ningusabire Uwiteka wowe n'abagaragu bawe n'abantu bawe, mumbwire gihe ki ushaka ko ibikeri bimarirwa kuri wowe no mu mazu yawe, bigasigara mu ruzi rwonyine. Aramusubiza ati, nejo. No aramubwira ati, bibukuvuze kugira ngo umenye yuko ari ntawe uhwanye n'Uwiteka Imana yacu. Ibikeri bizakuvaho, bive no mu mazu yawe no ku bagaragu bawe no ku bantu bawe, bisigare mu ruzi rwonyine. Mose na Aroni bava kuri Farawo. Mose atakambira Uwiteka ibikeri yateje Farawo. Uwiteka bigenza uko Mose yavuze, bya bikeri bipfira mu mazu no mu ngo no mu mirima birakamuka, babirunda ibirundo, igihugu kiranuka. Maze Farawo abonye ko bimworoheye, yinangira umutima ntiyabumvira uko Uwiteka yari yaravuze. Icyago cya gatatu, hatera inda. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni uti, manika inkoni yawe ukubite mu mukungu guhinduka inda mu gihugu cya Egiputa cyose. Babigenza batyo, Aroni amanika ukuboko kwe gufite inkoni, akubita umukungu ginda ziba ku bantu no ku matungo. Umukungu wose wo mu gihugu cya Egiputa cyose uhinduka inda. Abakonikoni bagerageza gukora batyo, barugesheje uburozi bwabo kugira ngo batere inda, ntibabibasha. Inda ziba ku bantu no ku matungo. Abo bakonikoni babwira Farawo bati, ibi bitewe n'urutoki rw'Imana. Umutima wa Farawo uranangira, ntiyumvira Mose na Aroni ku Uwiteka yari yaravuze. Icyago cya kane, hatera ibibugu. Uwiteka abwira Mose ati, uzazinduke kare mu ruturuturu uhagarara imbere ya Farawo. Azaba asohoka ajya ku ruzi, umubwire uti, Uwiteka aravuze ati, reka abantu banjye bagende bankorere. Nutabarekura nzaguteza amarumbo y'ibibugu, wowe n'abagaragu bawe n'abantu bawe n'amazu yawe n'amazu y'Abanyegiputa, azuzura amarumbo y'ibibugu bizimagize n'ubutaka bwabo. Kuri uwo munsi nzarobanura igihugu cy'i Gosheni, aho ubwoko bwanjye butuye, amarumbo y'ibibugu ye kubayo, kugira ngo umenye yuko ndi Uwiteka uri hagati y'isi. Kandi nzashyira itandukaniro hagati y'ubwoko bwanjye n'abantu bawe. Ejo niho icyo kimenyetso kizabaho. Uwiteka abigenza atyo, amarumbo y'ibibugu aza ari icyo cyago mu nzu ya Farawo no mu mazu y'abagaragu be, kandi igihugu cya Egiputa cyose cyononwa nayo marumbo y'ibibugu. Farawo ahamagaza Mose na Aroni ababwira ati, nimugende mutambirire Imana yanyu ibitambo muri iki gihugu. Mose aramusubiza ati, si byiza ko dukora dutyo, kuko twaba dutambiye Uwiteka Imana yacu iby'Abanyegiputa bazira kwica. Twatambira mu maso Abanyegiputa ibyo bazira kwica, nibatwicisha amabuye. Reka tujye mu butayu, tugendemo urugendo rw'iminsi itatu, dutambire Uwiteka Imana yacu uko izadutegeka. Farawo aramubwira ati,
ndabareka mugende mutambire Uwiteka Imana yanyu mu butayu, icyakora ntimuzajye kure cyane, nimunsabire. Mose aramubwira ati, dore ndava imbere yawe, nsohoke, saba Uwiteka ngo amarumbo y'ibibugu ejo azave kuri Farawo no ku bagaragu be no ku bantu be, ariko ye kongera kuriganya ntareke ubwoko bwacu bugenda bugatambira Uwiteka ibitambo. Mose ava imbere ya Farawo arasohoka asaba Uwiteka. Uwiteka abigenza uko Mose yavuze, akura ayo marumbo y'ibibugu kuri Farawo no ku bagaragu be no ku bantu be, ntihasigara na kimwe. Farawo yinangira umutima, nubwo nabwo ntiyareka ubwo bwoko bugenda. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Thank you.